muraho neza murakaza neza kuri channel yacu Nisha Creator. Uyu munsi noneho tugiye kubereka uko wategura isombe irimo indagara. Hari abantu baba batarya inyama z'inka cyangwa se izindi nyama, akaba akeneye kurya isombe, noneho wavangamo indagara rwose isombe yawe ikaryoha. Nkuko muri kubibona turifashisha isombe, murayibona, turifashisha amavuta y'ubuto ufite n'amamesa wayakoresha, twifashishe indagara zacu, murabona, ukoreshe ubunyobwa nabwo muri kubona, ndetse na gu na onje, byose murabibona. Murakaza neza mu gikoni cyacu. Afunga tangira, turashyira amavuta yacu mu isafuriya, isafuriya twateguye iri buhiremo isombe yacu, amavuta ahagije. Maze gushyira amavuta yawe, tugiye gushyiramo isombe yacu kugira ngo tubanze tuyinyuze mu mavuta ifate neza. Murabibona, ibanze ifata amavuta neza ihindure ndetse n'ibara mbere yo kuba twashyiramo amazi. Turakomeza tuvanga kugira ngo itafata hasi igashirira, ucungana nayo ukagenda uvanga nk'uko muri kubibona. Tugiye gushyiramo amazi kuko yamaze guhindura ibara, tugashyiramo amazi ayirengeye, ubundi n'abagikurikiyeho ni ukuyicanira tugategereza ko ibi murayibona, isombe yacu yabize. Komeza ducanire paka tugejeje igihe turi bushyiriremo indagara zacu. Isombe yacu nabona uko imeze, tugiye gushyiramo indagara zacu tuvange, nazo dutegereze ko zishya. Urabona ko ari ibintu byoroshye, nta birenze birimo. Tugiye gushyiramo na onje. Onja nayo murabona turi kuyivunguriramo, dukomeze tuyicanire kugira ngo ishye neza. Isombe yacu tugiye gushyiramo gu, kugira ngo uze kuryoha. Tugiye gushyiramo ubunyobwa. Bureka bubanze bubirirwe kugira ngo budashirira hasi. Tugiye gushyiramo n'umunyu, ubu tugiye kuyarura mu gisorori. Murabona isombe yacu kwisa neza, igeze igihe cyo kuba yaribwa. Umuntu rwose utarya inyama wakoresha indagara, aba ari isombe iryoshye cyane. Muzabigerageze mubyumve. Mwakoze mwese twabanye, nimwe bagiye gukora subscribe mukoreshe like, munashyireho komentari yuko mwabibonye. Murakoze, Imana ibarinde.